Amakuru yo gushaka kwiyambura ubuzima kwa Dusabe Emerita umuturage waruturutse mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali yamenyekanye hagana ku isa 5 n'igice bikira saa 6 z'amakuru uyu wa gatanu ubwo ngo yafatirwaga mu muturirwa wa gatanu mu nyubako z'inkunda mahoro aho yari amaze kwandika urwandiko BTN TV ifite kopi rugira ruti Kicukiro Gahanga Karemburi Naciye ku muryango utarigeze unyereka urukundo yewe na mama wambyaye nta rukundo yigeze anyereka nurwo nabonye sinigeze mbasha kuruha abana banjye nkaba mbona iby'isi ndetse n'abantu bari kuri iyi si bose ari abagome aha ngo yaje guhita afatwa n'abashinzwe umutekano w'iyi nyubako bamushyira mu cyumba twanamuganirije yicayemo aho twasanze amarira yamurenze ariko mu ijwi rituje ry'agahinda avuga ko ari inshuro ya gatatu yaragerageje kwiyambura ubuzima ngo bitewe no kuba ashaririwe n'ubuzima kandi akaba adafite n'icyo akora cyamuteza imbere afite umutwe amaboko n'ubwonko butekereza yakagombye kugira icyo akora cyamuteza imbere yaba we n'umuryango we aho ngo ibi byose bimushengura umutima agafata umwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima nkumva nta bantu bo muri famiye yagenze neye kubwira ikibazo mfite ndakantu twari dupfuye gato mu rugo mpita mfata side ndayumva mfata ibinini by'imbeba n'amabuye ya radiyo ndayahonda ndabyumva n'icyo gihe bahita banjyana kwa muganga ndakira kuri ubu ngubu ubona ari iki cyakorwa kugira ngo ube wareka gufata uyu mugambi navuga ko utashimisha n'abana bawe n'umugabo wawe wo kwiyambura ubuzima wumva hakorwa iki nibura ko mfite nk'ikintu nkora gishoboka gituma nta muntu ntekereza uko yankorera iki cyangwa ko mba numva mfite amaboko mfite n'amaguru kandi si no gukora pe n'uyu mudugudu barabizi ariko icyo mbura ni ubushobozi gatuma rero ntekereza kwiheba hari niko mbibona ugeze hano ku nkunda amahoro uri kugendekeye bike hano numvaga ubundi navuye mu rugo numva mfite gahunda yo kuza kubera ko najyaga mbona amakuru nkumva ko hano hari umuntu wageze apfa byanze bikunze yiyahura agahita apfa ubwo rero nanjye numvaga ko ibyo ari byose ubuzima bwanjye ariho buri burangirire nkihagera nari ndi gutekereza ahantu ndi buce mbona abantu bahise bangwaho abagabo bari bari hirya mbona baje bihuta bahita banzana hano numvaga ko ibyo ari byo byose nimara gupfa batazabura aderesi nicyo nari mbikoreye aya makuru yaje kongera gushimangirwa na Niyonshuti Rwamo Emile umuyobozi w'uyu muturirwa w'inkunda mahoro yaje afite gahunda yo kwiyahura ariko kubera ko hari ingamba twafashe n'ejo bundi byabaye nuko hari akabari kamwe kari kacitse kuri izo ngamba zimwe mu ngamba twafashe nuko abaturage bagira uruhare mu kureba abantu bahagaze kuri bariko cyangwa ku nkuta bafite n'imyitwarire itari myiza igaragaza wenda ko ari imyitwarire itari myiza ndetse tugakoresha n'amashusho agaragazwa na CCTV icyamufashe rero icyatumye uriya muturage agaragara ni amashusho yagaragaye mu cyumba gikusanyirwaho amashusho bigaragara ko umuntu asa nkaho afite ibintu ari gutekereza ashaka gukora ashaka gusimbuka abasekirite bahanahana amakuru ndetse hagaragara n'abandi baturage bari banabibonye nabo baratelefona ati nyamuneka nimutabare hari umuntu tubona hari uri kurira w'umudamu kandi tubona uri kwandika inzandiko bishobora kuba ashaka kwiyahura hihutishwe hari abaho kwihuta dusanga kuko afite urwandiko dusanga kuko afite ibimubabaje dusanga kuko ari kurira dusanga koko yagize gahunda yo kwiyahura tubanza kumushyikiriza departema yacu ya social ishinzwe imibereho myiza mu isoko babanze bamuganiriza bamenye icyatumye yashaka gukora ibintu dusanga ibyo yari yanditse mu nyandiko bisa n'ibyo ari kuvuga ariko icyari gitangaje kinini cyane mu byo yatubwiye kuko twamuhaje ni iki cyagukuruye kuza hano mu nyubako atubwira ko nawe yumvaga amakuru y'uko hano kwiyahura bishoboka bituma aza ariko za ngamba twafashe ziramukumira ikindi ni uko mu byo yatuganije ni uko ari inshuro ya gatatu abashije kwiyahura ariko iyi ari inshuro ya gatatu ikindi ni uko icyagaragaye cyatumye yiyahura wenda ni ikibazo cy'uko
afitanye ibazo na famiye bifite muri famiye ye kamfatiye muri etaje ya gatano kugeza kuri ubu buyobozi bw'iyi nkunda amahoro buvuga ko bwasabye abakorera muri izi nyubako ko bose bagomba gushyiraho kamera zishinzwe umutekano zigahurizwa mu cyumba kimwe gikontrolerwamo amashusho cyangwa se kigenzura amashusho yafashwe aho bazajya babona umuturage wegereye ibyuma bibuza gusimbuka ngo be babasha kuva kuri isi ya Rurema bazajya bahita batabaza bwangu zikaba zimwe mu ngamba zo guca burundu abashaka kwiyambura ubuzima bifashishije uyu muturirwa amakuru twaje kumenya nyuma nuko umugabo wadusabe Emerita n'abo mu muryango we baje kuhagera bagashyikirizwa dusabe Emerita yamaze no kuganirizwa ndetse agahabwa n'amafaranga yamufasha gutangira ubucuruzi nkuko yabyifuzaga BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Numugabo witwa Nkuriza Frigence utuye ku Ruyenzi ni mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda aratabaza asaba DLF ko yamwishyura uyu ngo yarafite imodoka ya pickup ubundi ngo yikodeshe n'abajya gutanga ibitabo mu mashuri nyuma ngo aza kumenya ko atari rebu ahubwo ngo ari DLF nayo ngo yahaye umushoferi akazi naka kamuha none ngo imodoka baragiye barayigongesha kugeza ubwo iguye ku mugina muri aka karere ka Kamonyi ngo irangirika cyane ndetse ngo yanga no kuyikoresha aharagaruka ku kibazo cye uko giteye mu buryo burambuye nayo mfite ikibazo nagiranye na company bariko navuga yitwa BRF n'umushinga BRF uko ufashwa na Minedic ukaba ushinzwe gufasha mu mashuri abarimu n'abanyeshuri nkaba naranjemo rero kubwo ikibazo cy'imodoka yanjye bakoresheje iza kugonga igonze igongera ahantu yitwa ku Mugina ariko ngiye kubishyuza banga kunyishyura ndetse n'imodoka ntabwo bayikoresheje kandi ahantu nayiparitse mu kigo cyabo aho bakorera stock biracyariyo nta kintu barimo baramfasha kugira ngo ndebe yuko nanjye nakomeza akazi yari isanzwe ikora imodoka yagonze hari ku cyumweru ndakeka ari ku itariki 21 z'ukwezi kwa 11 bari bayifashe ku itariki 16 impamvu batanyishyura ntekereza yuko nahuye n'abayobozi babo bambwira yuko umuntu wayifashe tutari twagiranye amasezerano bityo ko batampa batanyishyura bisaba yuko nakurikirana uwo muntu wayifashe nta masezerano mwagiranye amasezerano kuko ashobora kuba yanditse ashobora kuba ari mwavuganye cyagenze gute ubundi twaravuganye tuvugana ko imodoka tugomba kuyikodesha kuko nari ntabwo nari imuzi twahujwe n'umuntu w'umukomisiyoneri ambwira yuko iyo modoka abanza kuyijyana bakayishyiraho ibirango by'iyo mushinga hanyuma yarangiza akabona kuza tukavugana ariko amaze kubikora ntabwo yongeye kugaruka ahubwo yahise ayijyana mu kazi ndamutegereza ndamubura nongera guhura n'imodoka we nta nubwo twongeye kubonana nongera guhura n'imodoka yagonze kuko naho yagongeye ntigeze hasi ese igihombo cyamuteye byaba bingana iki igihombo ni kinini nabara ko amaze guhomba nk'ibihumbi bijya nko muri 500 ese uyu mugabo icyifuzo cye cyaba ari ikihe bifuza ko mwahora ubuvugizi nkabasha kubona uburenganzira bwanjye nkishyurwa niba ari BRF inyishyura cyangwa se niba ari uwo mukozi wa BRF bakamfasha akanyishyura ibi byatumye ngo yerekeza kuri rebu maze ngo ahageze bamubwira ko ngo nta soko batanze atari nabo barimo batanga ibyo bitabo cyakora ngo bamuyobora kuri DLF uyu ni umwe mu bakozi ba rebu ngo wamuyoboye twavuganye ku murongo wa telefone nagatse twamukotesheje imodoka gusa ari mu kazi kacu uwo muntu namuhe yego ariko
ni umuntu twagerageje kumuhuza nabo bagiranye ikibazo barananiranye. Ntabwo ari ukuvuga ngo yabuze abamufasha. Ngo yaje kuhita ajya kuri DLF, nawe ahageze dore umwe mu bakozi bamwoherejeho uko yamubwiye. Urumva yazanye ibitabo. Ariko afite n'imodoka nk'ibyo bya Congo bya UKG yanditseho iriho ibyapa bya kiriho UKG, DLF na EB. Aho yaje kuko ari DLF ibanza reka ngo uhamagarire umuntu wo muri DLF mbahuze. Ubwo namuhuje n'umuntu wo muri DLF sinzi nibuka ngo ibyo bavuganye nyuma yahise ajyana iyo modoka nta kindi mvize ngo. Ntabwo nzi ngo ni DLF yari yamutumye, ntabwo nzi ngo ninde, gusa nzi ko iyo modoka ye yari iriho ibyapa bya DLF na UKD na REB, mbese ari icyapa kimwe gikoze. Ni ikibazo avuga ko ari agaterera nzamba kugeza ubwo noneho magingo aya ibibazo ngo bisa n'ibyamubanye birebire, aho kugeza aho noneho imodoka ngo igiye guhokera aho iri Kikondo ngo iparitse kandi yari afite icyo yita isuka. Aha niho avuga ko abantu bashobora kwibaza mu gihe abantu batanze isoko cyangwa se batanze ibyabo ngo bijye ku isoko bikoreshwe, nyamara ugasanga batangiye kurira mu myotsi, niba ngo iki kibazo kidahagurukiwe n'inzego zibireba ngo ntaho u Rwanda rwaba rugana. Celestin Ayirusha Maboko, BTN TV.